Bora! Karambe! Ngwino hano ndagushaka. Kaze nari mvuze ngo ariko ndabona soje. Banguka hano. Biteze. Ni byiza papa. Kayicara aho ngaho. Ayi. Ruri mu mwasi. Oya nta mwana urereshwa inzoga ndabona ushyugumbwa kuyinsaba. Oya da. Ndashaka kuma nta kibazo. Oya ntari bi. Gusa nari mbitabye. Bora rero, buretse ariko nta mwana unywa inzoga. Bora, Karame. ikintu nguhamagariye. Urabona ugiye kubaka urugo. Nukuri birampangayikishije ku buryo sinagisinzira. Birumvikana. Ibyo bintu mbabitekerezaho hari igihe ntekereza no kubona byibore. Umugore nkamwihorera simushake iberaho nk'abasiribateri. Ese uwo mukobwa wawe uzi neza ko agukunda? Arankunda nkabibona nukuri, arankunda ibitsindi karega. Okay. Nkabibona. Noneho Bora rero, ndashaka kugira inama nk'umwana wanjye. Ngira inama rwose kuko ndakumva. Mwana wanjye Nzazikurikiza rwose pe. kubaka urugo ntabwo ari ugukina. Ntabwo ari ugukina. Uzihagarareho ubamba amaboko ushinyirize. Wabyumvise? Papa nabyumvise. Kubaka urugo biragoye ntabwo ari ibintu byo kujenjekerwa. Denied. Gore wanjye yazindukiye hera. Kumba mbona ntazi. Kuko nibagiwe di. Data yarambwiye ngo nazabona umugore ansuzuguye. Nkagira ngo koko utaganire nase nta mpamvu cyose kuri asida. Yego ninza n'umugore. Yihagarareho. Bamba amaboko. Shinyiriza. Hagararo nka gutya. Bamba amaboko ubundi shinyiriza. Yesu! Erekeye abanyarwanda. Ayiwe! Byagenze bite bandogeye komagare mize. Yajeje rano nihagaze. Haro mize. Gakreze. Ngari yahagaze. Bandogeye bangu kurebe. Ngari yahagaze. Ngwino rebe. Ngwino nagushije. Yashinyitse yebambye amaboko yihagazeho. Banguka ndebere. Urabona nashaje. Ubu rwose nanjye ntayobewe byanshaka. Banguka. Nasiri mu byagenze bite. Mwiriwe neza. Yihagazeho. Ndeba se uhagaze gutya byagenze gute? Yihagazeho nararake yashingirije gikayindi. Oya ntabwo nshaka ugarajashije. Oya ntabwo ariko nakubwiye Bora. Kwihagararaho nakubwiye ntabwo ari uko nguko. Mwana wanjye umugore ntazagira ngo ni byaguteye. Nuko oya none kwihagararaho nakubwiye muhungu wanjye. Ni gukora wigeze wambwiye kwihagarara. Oya ntabwo kwihagararaho uko nguko ukamanika amaguru. Umugore wawe kugira ngo azavuge ngo warasetse. Manuka hasi. Narakubwiye ngo shikama. Nawe mu byo wambwiye warambwiye ngo nzihagarareho narabifashe mu mutwe. Wowe ntabwo wasobanukiwe. Je narakubwiye ngo kwihagararaho ahubwo wowe wambwiye no kwihagararaho no kugira ngo umugore atabusuzugura. Nyine nihagararaho umugore ntasuzugura. Narabyumvise. Nari nabikora. Ntabwo nakubwiye rero gushinyiriza ntabwo nakabaye gashinyika. Wari washinyitse wogira mwana wanjye rero uzakore pe. Ni gukora cyane ntabwo nakubwiye. Ariko wabimbwiye uri mu ntango inzoga. Ni ugushabika, ni ugukora cyane. Ugakura amaboko mu mufuka ugashaka amafaranga batunga wowe umugore wawe. Niko kwihagararaho se. Ugakora cyane naho se gushinyiriza. Gushinyiriza kwihanganira buri kibazo cyose kibaye mu rugo. Nana wanjye se wigeze ubana mama wawe dutungana? Nta kuntu se wakihanganira udashinyiriza. Ntabwo nyine gushinyiriza iyo bavuze ngo amarira y'umugabo atemba ajya mu nda ubibona ute? Numva nyine amarira atemba ajya mu nda ugasanga umuntu ari ntuzarire ngo umugore wawe abone amarira yose yazotse. Mwana wawe nzajya nyohereza mu nda. Umugore wawe ntazongere kumpamagara rero ambwira ubugoryi bwawe. Wabyumvise? Nabyumvise uretse ko ntabwo bisobanutse.
iki kibura ntabwo bisobanutse nteye kwibaza ibintu byinshi. icya mbere mbwira vuba mwana ndibuka nafite akazi bwa mbere urambwiye ngo nzihagarareho mbambe amaboko shinyirize simbikoze uraza urambwira ngo ndi umusazi none urambwiye ngo amarira atemba ajya mu nda ni gute amarira atemba ajya mu nda njyewe ntabwo buri kibazo cyose kiri mu rugo ugomba kwihangana amarira agatemba ajya mu nda gute nturire ngo bigaragare ukayashyira ajya mu nda gute uzabibona mwana wanjye uracyari mutoya hari ibintu uri kumbwira bidahura uwo nsobanurira nta kundi ariko nzagerageza mwana wanjye rero ngaho reka nsubire mu kazi kandi mukomeze mumerane neza wowe n'umugore wawe abagize ubwoba yego rwose ujya ubutaha uzamusobanurire neza ubu byancanze nanjye sawa bayi murabeho yego murabeho